ati bivuze kuko we nta bitekerezo uriya mugabo uvuye mu bitaro cyangwa se ari we witwaga Prince Charming kuko we ngo akiva mu bitaro ngo nta kintu na kimwe ari kwibuka ngo bivuze ko uburozi we butaramukora ngo bivuze ngo dushatse twamufasha. Sasa ndagira ngo ukurikire uno mugore wiyitirira ko akundana nande, wiyitirira ko ari we mugore wa David cyangwa se Prince Charming, cyame nicyo kiba kimusetinga. Urakibona mbaho rimwe wumvishe ngo nigeze kumuhombaho rimwe uriya mugabo, bivuze ko kano kagore kigeze kumuhomba, turaza kubimenya. Tubonye iby'umu wibuka uyu musore wazana umwana mama. Sasa yabwiye undi mugabo tubonye iby'umwana wanjye koreye kino kigabo, yishe ikigabo kitari gisanzwe cyicwa. Uyu rero musore ndagira ngo uze kumfasha ujye kutwicira dragon, ngo kuko iyo dragon yakamejeje nicyo gihe niko bari kumubwira ngo yishe indwanyi zose zari zizi ko zishoboye, iyo dragon yarazishe, turagira ngo ujye kuyitwicira. Sasa uyu mwami uyu mugabo wundi uri hino ni uyu waje kuvuga ngo bajye kumwicira dragon, yari yaje gusaba papa wandi wa Prince Charming ababwira ati nuko ngo iyo dragon yisha abantu banjye, turagira ngo iyo dragon muyitwicire. Papa wa Prince Charming nawe akababwira ati sasa kugira ngo iyo dragon tuyice muraduha zahabu, bivuze ngo ubwami bwabo bwari bukennye bakeneye zahabu. Izindi zahabu tuzazibaha nyinshi nunzanira umutwe wa dragon. Uyu mwami yari yaje gusaba ubufasha kwa Prince Charming. Uriya mwami nidutinza araza kujya gushaka indi rwanyi iri bumwicire dragon kuko umusore wawe yapfuye. Bakomeraga muri iyo myaka bitabazaga umupfumu Ramporostiri Sikini. Wibuke ko yeho n'umwamikazi wawe mutari mushoboye kubyara. Umwamikazi ntabwo yashoboraga conceiving cyangwa se gusama. Wibuke ko mutari mushoboye kubyara nk'abahuriya muhungu. Uri kumva? Bivuze ngo wapfuye ntabwo ari Prince Charming tuzi n'uyu. Bivuze ngo karakarozi uriya mwana yari karahaye umwami uriya wibishe yasaga n'uyu. Karamubwira tura ninjye wamuguhaye. Ariko nakuzanira n'indi mpanga ye ikajya gutuburira wa mwami kamubwira ko ije kwica dragon kugira ngo ubwami buboneza habo. Sasa nuko wanga umukecuru aje ambwira ati hari umugore twahuriye ku isoko afite umukobwa mwashyingiranwa mwana wa, bakaba baduha ubutunzi bakatwatsa, dore ubukene butumereye nabi. Umwana aramubwira ati mama ntago nabikora, ntago nashyingiranwa n'umuntu ntemera, urukundo ni ikintu nubaha. Ndagira ngo ukurikira amagambo hano. Sasa umukecuru yaje yegereje umuhungu we hirya aramubwira ati mwana wanjye njye na papa we twari abakene bihambaye, tuza kubyara impanga ebyiri, we na wa undi wapfuye. Tuza kubyara impanga ariko twari abakene tudafite ibyo kubarera, kano kapfumu karatwegera karatubwira ati mumu mwana mushyira umwami yitwa umwana w'umwami. Umwami icyo gihe ntago yabyaraga. Kano kagabo njye na papa we twafashe icyemezo cyo kugaha impanga yawe irakajyana igashyira umwami. Icyo gihe ntago hitamo twari dufite. Ndetse papa wawe yarinze apfa rwose acicuza uwo mwanzuro yafashe wo guha umupfumu umwana we yibyariye. Bivuze ngo umwana yibyariye ni wa wundi wabaga ibwami wari umwana w'umwami, none bagarutse gushaka undi basa. Wowe ikintu uri bukore ni kimwe, uragenda wigize cya gikomangoma cyapfuye ujye ku mwami bita Midas. Midas ni wa mwami waje agasaba ubufasha muri kino gihugu ngo bamwohereze indwanyi yabo ibicire dragon. Abasirikare baragusiga inyuma ngo bagende bice dragon, nibamara kuyica baza n'umutwe bawuguhe, ugende wigize umuntu wayishe, umutwe uhende uhereze umwami Midas. Midas nawe aguheza habo uziha umwami. Nari naramusezereje ko nzamushyingira umugabo rwose w'indwanyi urenze. Wibuka uno mushumba dugitangira filime yahoze abwira nyina ati ngiye sinshaka umukobwa bazanshyingira kubera ubutunzi. Sasa amaze kwica dragon azikagiye kwita yisubirira wabo ibintu bikarangira. Wa mwami wabahaye iki? Wabahaye zahabu, ni umwami ukomeye cyane. Yahise ababwira ati wa musore mbonye urindwanye ndashaka kugushyingira umukobwa wanjye. Urebye neza umukobwa bashaka kumushyingira Abigail, ni nawe mukobwa muri iyi minsi muri uriya mugi turimo witwa nde waje wita Catherine, avuga ati ni umugore we wa undi umusore yakwebye. Nawe arahari, icyo gihe ari umukobwa w'umwami. Turamutse utavuze yego no mwami araturimbura twese, ni umwami ukomeye cyane uramutse wanze umukobwa we.